Isashimwe bene data. Amena. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Uyu ni umwanya ukomeye. Ni umwanya ukomeye, ni umwanya dukunda. Ni umwanya kandi tumenyereye. Nibyo mashimwe yabaye menshi kandi ni mu gihe. Hari ibyo Imana iba yarakoze kandi bifatika. Ntabwo twabiceceka. Ntabwo twabiceceka tuba tugomba kubivuga kugira ngo abantu bamenye gukora kw'Imana, bamenye gukomera kwayo, kubera ko Imana dusenga, Imana twiringiye, ifite imbaraga. Ifite imbaraga, irakora bikaboneka, ibihamya birahari, ngira ngo byinshi mwabyumvise. Ubwo rero ni Imana yo gushimwa. Ni Imana ibereye amashimwe. Tugeze mu mwanya mwiza rero kumva ijambo ry'Imana. Reka natwe tuyitege amatwi. Tuyitege amatwi kuko nayo iba yatwumvise. Iba yatwumvise kuko iyo tuyishimira nyurwa, yewe niyo dutanze ibyifuzo iratwumva, kubera ko n'ubundi amashimwe azakurikirana nyine n'ibyifuzo tuba twaratanze, azakurikirana n'ibyo tuba twarasabye Imana, kandi Imana ikabikora neza. Imana yacu ishimwe. Mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana rero, reka tubanze dusenge. Mana turagushimye kuko uri Imana ikomeye. Imana ihambaye, imirimo yawe ifatika iraboneka, twabyumvise mu mashimwe yatambutse ko wakoze ibikomeye. Wakoze ibikomeye mu bwoko bwawe, Mana turongeye tubiguhereye icyubahiro kubera ko uri Imana ibereye amashimwe. Tugeze mu mwanya mwiza rero kumva ijambo ryawe Mana, ndinginze ngo ijambo ry'uyu munsi rigere aho ridukora n'aho ridushyitsa. Mana, ijambo ryawe niko kuri, kandi ijambo ryawe iyo turigendeyemo ritubera umuyoboro mwiza, rikatubera itabaza ritumurikira, kandi niyo rizatugeza mu bwami bwawe. Irigiye kuvugwa aka kanya rero rituryohere, buri wese yumve aryishimiye, kandi buri wese aryakire, imitima yacu icishwe bugufi no kukubaha igihe cyose Mana, kubera ko uri Imana yo kubahwa, urakomeye, uri hejuru ya byose, kubera hose icyarimwe, uri Imana ihambaye. Ngaho reka duturize imbere yawe. Njyewe ugiye kuvuga ijambo ryawe rero mwami nciye bugufi, ntaba ari njye mwami, ahubwo izina ryawe ariyo rishyirwa hejuru. Njyewe reka nkubere igikoresho wowe uvuge, kandi twese twumve, kandi kirutaho twumvire, izina ryawe dukomeze kuryamamaza hose, kandi turusheho kuguha icyubahiro muri byose, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amina. Ijambo ry'uyu munsi turayisoma mu Bakorinto ba kabiri, igice cya kane, turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatandatu. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo ibya Yesu Kristo nibyo byonyine Pawulo abwiriza. Nuko rero ubwo dufite uwo murimo wo kugabura iby'Imana kubw'imbabazi twagiriwe, ntiducogora ahubwo twanga ibiteye isoni bikorwa rwihishwa, tutagendera mu buriganya kandi tutagoreka ijambo ry'Imana, ahubwo tuvuga ukuri tweruye, bigatuma umuntu wese adushimisha umutima we imbere y'Imana. Ariko niba ubutumwa bwiza twahawe butwikiriwe abarimbuka, ari bo batizera, ab'Imana y'iki gihe yahumiye imitima kugira ngo umucyo w'ubutumwa bw'ubwiza bwa Kristo ari we shusho y'Imana utabatambikira, kuko tutabwiriza abantu ibyacu, ahubwo tubabwiriza ibya Kristo Yesu, ko ari we Mwami, natwe tukaba abagaragu banyu ku bwa Yesu. Imana yategetse umucyo kuva uturutse mu mwijima, niyo yaviriye mu mitima yacu kugira ngo imurikishe ubwenge bwo kumenya ubwiza bw'Imana buri mu maso ha Yesu Kristo. Amen. Ijambo narikunze cyane kuko riravuga Kristo, kandi Kristo Yesu niwe Mwami wacu, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, nta uzagera kwa data atamujyanye. Yesu Kristo niwe witanze amena amaraso ye ku bwacu,
apfa mu mwanya wacu kugira ngo twebwe tubone ubugingo. Yesu ni waduhuje n'Imana ubwo abantu bari bamaze gucumura, abantu bose Imana yamaze kubarakarira, nta n'umwe ukiranuka. Ikibazo cyari gikomeye, gusabana n'abantu n'Imana bwari bwamaze kuvaho. Yesu Kristo aritanga, yemera gusiga ubwiza yari afite mu ijuru, aza muri iyi si mbi, arasuzugurwa, arangwa, aratukwa, acirwa amacandwe, baramucunaguza, bamufata nabi, baramusuzugura, kandi ari Imana kandi akomeye, ariko aremera yisiga ubusa, niko ijambo rivuga, aca bugufi kugira ngo aturonke, kugira ngo aducungure, aducunguza amaraso y'igiciro ku musaraba i Gorigota, arendera arapfa urupfu rubi kugira ngo tubone ubugingo. Pawulo aza guhishurirwa n'umucyo ubwo yarimo atoteza abamenye Kristo, atoteza ubwoko bw'Imana, agahabwa izaniro ngo agende abice munsi umwe agiye i Damasiko ahura na Yesu. Aramubaza ati, Sawuli Sawuli undenganyiriza iki? Yari akitwa Sawuli. Umucyo umukubita mu maso arubama, aturinde mwami ngo nkubahe. Yesu aravuga ati, ni njye Yesu uri mutoteza. Aramwibwira, Pawulo ahishurirwa. Akimara guhishurirwa ubwiza bwa Yesu, nta kindi kindi ngo yongeye kujya avuga ngo ibya Yesu Kristo nibyo byonyine Pawulo abwiriza. Imana ishimwe cyane, kubera ko yahuye nawe aramumenya, aramwibwira. Sawuli ahita abona uwo ari we, Sawuli abona ububi bwe, abona amakosa ye, abona ko yari mu nzira mbi, arahindukira akurikira Yesu. Imana ishimwe. Icyama nawe ugahura na Yesu, icyama nawe ukamenya uwo uri we, ukamenya inzira zawe, ukamenya ibyo ugenderamo, icyama ugahura na Yesu akakwihishurira, icyama ukamubona kugira ngo muri wowe akuzure ibye gusa, aba ari byo uzajya ugenderamo, aba ari byo uzajya uvuga. Imana ishimwe. Pawulo yavugaga Yesu Kristo kubera ko yaramubonye, ni nayo mpamvu natwe tumuvuga Yesu twaramubonye. Imana ishimwe, twaramubonye Yesu, tubona imbaraga ze, tubona ubushobozi bwe, tubona gukora kwe, niyo mpamvu tumwamamaza, niyo mpamvu tumuvuga. Imana ishimwe. Ngo nuko rero dufite uwo murimo wo kugabura iby'Imana kubw'imbabazi twagiriwe. Ni imbabazi twagiriwe, kwemererwa kugabura iby'Imana, kwemererwa kuvuga ubutumwa, ni imbabazi umuntu abagiriwe. Imana ishimwe. Bakozi b'Imana mujye munezerwa kubw'imbabazi mwagiriwe zo kugira ngo mugabure ijambo ry'Imana. Ni imbabazi n'ubuntu twagiriwe bwo kuvuga ijambo ry'Imana, niyo mpamvu tugomba kubuvuga, kubera ko twagiriye izo mbabazi, kubera ko Yesu yatugiriye imbabazi akaduha ubwo burenganzira bwo kuvuga ijambo rye, bwo kumwamamaza ku isi hose. Imana ishimwe. Njya nibuka ko nagiranye na Yesu isezerano ryo kumuvuga, nkamuvuga neza aho nzagera hose, aho nzakandagira bikemera, Yesu nzamuvuga neza. Kubera ko ni imbabazi nagiriwe zo kumuvuga, ni imbabazi nagiriwe zo kumuhamya, niyo mpamvu nanjye nzabikora nyumbuye ku mwuka w'abazima, Yesu nzamuvuga neza. Pawulo ngo ni we wenyine abwiriza, Pawulo ni Yesu avuga gusa kubera ko yahuye nawe. Mwene Data, ndakwifuriza guhura na Yesu mu buryo bu cyangwa ubundi. Yesu tumubona mu buryo butandukanye. Yesu hari aho duhurira, Imana ishimwe. Yesu hari aho tuvuganira, Yesu hari aho atwiyereka, Imana ishimwe.
Yesu ni umwami. Yesu arakomeye. Nta umukoma mu nkokora. Ni intwari mu ntambara. Ajya arwana urugamba akarutsinda. Imana ishimwe. Yesu tuzamuvuga. Tuzamwamamaza hose. Kubera ko ni intwari twarabibonye. Twabonye gukora kwe. Imana ishimwe. Kubw'imbabazi twagiriwe. Ngo ntiducogora. Ahubwo twanga ibiteye isoni ibikorwa rwihishwa. Tutagendera mu buriganya. Kandi tutagoreka ijambo ry'Imana. Ahubwo tuvuga ukuri. Tweruye. Bigatuma umuntu wese adushimisha umutima we imbere y'Imana. Imana yaje ishimwe cyane. Tugomba guhamya Yesu tutajegajega. Kandi twirinda. Twirinda ngo ibiteye isoni ibikorwa rwihishwa. Ibyo tugomba kubyirinda. Tukirinda kugoreka ijambo ry'Imana. Tukarivuga uko riri. Kugira ngo n'abatubona bashime Imana. Bashime Imana ku by'imyitwarire yacu. Bashime Imana ku mikorere yacu. Bashime Imana. Kubera ko turi mu kuri. Imana yacu tugirire neza. Ngo ariko ni ubutumwa bwiza twahawe butwikiriwe, butwikiriwe abarimbuka, aribo batizera. Ab'Imana y'iki gihe yahumiye imitima kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza bwa Kristo ari we shusho y'Imana utabatambikira. Nuko ngo hari abantu bari mu mwijima kugeza n'isaha. Hari abantu bari mu mwijima. Hari abantu batararasirwa n'umucyo. Hari abantu bagendera mu mwijima bakora ibyo bishakiye bitari byiza. Bo bariho ku isi hose, barahari badashaka kumva ubutumwa bwiza. Ntabwo bashaka kubwumva, ntibashaka no kubwemera. Nta nubwo bakunda babuvuga. Abo nyine ngo bategereje kurimbuka. Niko ijambo ry'Imana ryavuze. Mu butumwa bwiza busa n'ubutwikiriwe kuri bo, abo ngo nabarimbuka. Barinangiye. Hari abantu badashaka kumva ijambo ry'Imana. Hari abantu badashaka kugendana naryo. Hari abantu badashaka kuyoboka inzira y'Imana. Hari abantu banga Imana. Hari abantu banga abakozi b'Imana. Hari abantu banga ubutumwa bwiza. Ariko aho ngaho ngo inzira yabo ni ukurimbuka. Niko ijambo ry'Imana rivuze. Ariko abemera ubutumwa bwiza bakabwakira. Bakakira Yesu mu bugingo bwabo. Bagakurikiza ijambo ry'Imana rivuga. Abo baviriwe n'umucyo bagendera mu mucyo. Imana ishimwe. Ngo kuko tutabwiriza abantu ibyacu, ahubwo tubabwiriza ibya Kristo Yesu ko ari we mwami. Natwe tukaba abagaragu banyu ku bwa Yesu. Ntabwo ibyo tuvuga ari ibyo twihangishaho. Oya. Ijambo ry'Imana tuvuga ntabwo ari iryacu. Oya. Ni ijambo ry'Imana. Ni imbabazi twagiriwe kugira ngo turivuge. Ni ijambo ry'Imana. Harahirwa baryemera. Imana idusobanurire. Harahirwa bemera ijambo ry'Imana. Harahirwa bemera abakozi b'Imana barigabura. Abo barahiriwe. Ntabwo ijambo ari iryacu. Nta nubwo ari ryo twihaye. Nta nubwo ari ryo twihangishijeho. Ni imbabazi twagiriwe. Niko ijambo ry'Imana ryatubwiye. Imana idufashe cyane. Ngo Imana yategetse umucyo kuva uturutse mu mwijima. Niyo yaviriye mu mitima yacu kugira ngo imurikishe ubwenge bwo kumenya ubwiza bw'Imana buri mu maso ha Yesu Kristo. Tubonera Imana muri Yesu Kristo. Yesu Kristo niwe watwiyeretse. Niwe waje mu isi araboneka. Ishusho iragaragara. Akorera mu isi. Abana n'abigishwa be. Abana n'intumwa. Bantu baramuyoboka. Akora ibitangaza. Arabwiriza. Abwiriza abantu iby'ubwami bw'Imana. Igihe kiragera. Misiyo yari imuzanye arayikora. Arababazwa, murabizi. Ajya ku musaraba arapfa. Amena amaraso ye. Aba igitambo kizima. Gicungura abantu. Yesu yarakoze. Yesu yarakoze. Yakoze umurimo ukomeye w'intashyikirwa. Ntabwo twawibagirwa. Nta nubwo twawutesha agaciro. Amaraso ya Yesu.
niyatugize abo turiwo amaraso ya Yesu niyatuma tugirirwa imbabazi. Imana yacu ishimwe. Paulo ngo amaze guhishurirwa aravuga ati nta kindi nzavuga uretse kuvuga Yesu wancunguye. Bene data, nibwo butumwa bwiza nta n'ikindi twagombye kubwira abantu uretse kubabwira Yesu ubakunda, Yesu bitaho, Yesu barwanirira, Yesu niwe gisubizo. Bantu mubimenye, Yesu niwe gisubizo cy'isi ya none. Niba abantu babimenyaga ko Yesu ariwe gisubizo, ubwoba bwashira, guhangayika byashira, Yesu niwe gisubizo. Imana yacu ishimwe cyane. Iri jambo ry'Imana narikunze cyane. Paulo n'umugaragu w'Imana nemera amaze guhura na Yesu yahindukiye. Icyaduha abantu bagahura na Yesu by'ukuri, icyaduha abantu bagahindukira by'ukuri, icyaduha abantu bakavuga Yesu uwari we. Imana ishimwe. Bene data, Imana ibahe umugisha. Twagiriwe imbabazi zo kugabura iby'Imana, tuzajya tubikora tudacogora nk'uko ijambo ry'Imana ritubwiye, kubera ko Yesu ni byose. Yesu ni byose, Yesu arihagije. Tumufite dufite byose, tumufite nta bwoba, tumufite ntidutinye ibihe. Yesu ahindura ibihe, Yesu ategeka ibihe, ni umwami w'ibihe byose, Yesu ari hejuru ya byose. Imana ibahe umugisha bene data kubwo gukurikiza ijambo ry'Imana, kandi n'ukuri dukunde Yesu, tumukunde cyane kuko nawe aradukunda cyane. Yesu aradukunda, Yesu atwitaho, natwe tumukunde, tumuha agaciro, tujye tumuvuga, tujye tumwamamaza, kandi kirutaho tujye dukora ibyo ashaka biri mu ijambo rye. Imana ibahe umugisha, reka dusenge. Mana, turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza. Iri ni ijambo rikomeye cyane. Paulo nta kindi yavuga uretse kuvuga Yesu Kristo wabambwe. Ni nacyo kidukwiye mu gihe cya none, Yesu kukwamamaza no kukuvuga ukuri, kuko urakomeye. Uri Imana ikomeye, Imana ibera hose icyarimwe, Imana ifite ubutware, Imana yihagije. Urihagije Yesu, urihagije, urakomeye, uri intwari, ni intwari mu ntambara, urarwana ukanesha. Yesu, icyubahiro ni icyawe. Urakoze kubwa ijambo ryawe rero, abakozi bawe kukuvuga bashize amanga, uha batarakumenya kukumenya Mana, uha bakumenya kugushikamaho, kubera ko uri Imana, uri Imana ufite byose mu kuboko, ni wowe ukontorora byose, uri hejuru ya byose, urakomeye. Ngaho icyubahiro n'ikibi cyawe bidashira, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen.